Banyarwanda banyarwanda kazi inshuti bakunzi b'urubuga biza tubireba turabasuhuje turi kwa mbere tariki 7 ukwezi kwa 9 umwaka 2020 mukaba mugiye gukurikirana ikiganiro biza tubireba tugaceceka ni ikiganiro mutegurirwa n'urubuga biza tubireba mukakigezweho nanjye Jeanne Pomisene muramusanga inshuti muduteza amatwi tubibutse ko iki kiganiro twagishyiriyeho kujya twamagana tugatesha tugacyaha amahano yose abera mu muryango nyarwanda ni nabyo duhamagarira abanyarwanda muri rusange kugira ngo bacike ku muco mubi wo guceceka no kurebera kuko ibyo nibyo byagiye bitugeza kubwicanya indenga kamere ndetse kugeza kukiswe genocide ibi rero mu byukuri ni umuco dukwiriye gucikaho kuko bigaragara ko n'uyu munsi abanyarwanda benshi bahisemo kujya binumira ibi bigakorwa bagaceceka nyamara igitangaje nuko iyo bibagezeho mu miryango yabo usanga noneho nabo bibutse gutaka ibyo rero si umuco mwiza ni ikintu gikwiye kwamaganwa hakiri kare kuri uyu wa mbere rero mu kiganiro biza tubireba tugaceceka turareba ku ngingo imwe turavuga ku ngingo imwe y'ubuhamya butangwa kuri ku mugabo bita Paul Rusesabagina ni ubuhamya ukomeje gutangwa na bamwe mu bantu bari muri Miricoline ibyo rero nibyo turi burebeho gusa mbere yuko tujya muri ubwo buhamya turagira ngo tunibutse ko ku munsi w'ejo no kuvuga ku itariki 6 ku isaha ya 8:20 Perezida Kagame yagiranye ikiganiro n'itangazamakuru rya leta no kuvuga kigo cya Arabie Radio na Television by'u Rwanda akaba yarakoze ikiganiro cyafashe amasaha 2:00 ngira ngo ni 10 niba ntibeshye ni nyuma rero y'igihe kinini abanyarwanda bibaza ngo Perezida Kagame ari hehe ni nyuma y'igihe kinini bwana Padiri Nahimana Thomas avuga ko Perezida Kagame yapfuye ibyo rero byari byarashyize igihirahiro mu bantu ariko nubundi urebye kugeza kakanya urebye amagambo avugwa za commentaires zikorwa kuri icyo kiganiro biragaragara ko igihirahiro kiracyarimo hari benshi mu banyarwanda batarimo kwemera ibyo si byo turi burebe ariko hari ibyo abanyarwanda barimo bavuga kavuga bati rimwe na rimwe wabonaga iminwa ya perezida itajyana n'amagambo n'ijwi ubundi bakavuga bati ntago bimenyerewe ko Perezida Kagame ashobora kwicara akamara amasaha 2 amaguru ye atanyeganyeze na gato kuko abantu bamuzi nk'umuntu ukunda kugereka akaguru ku kandi bamuzi nk'umuntu ubuja cyane bakavuga bati rero habujaga igice cyo hejuru gusa ndetse benshi bakozeho commentaire nyinshi ibyo ngibyo twebwe ntabwo ari byo dushaka gutindaho kuko ubwo ni ukuvuga ngo wenda niba nta bintu byabayemo nkuko padiri yakomeje kugenda bivuga wenda byo kubeshya gutwika za video twe twavuga yuko wenda icyifuzo cyacu twari dufite twifuzaga ko Perezida Kagame akwiyereka abanyarwanda ubwo twavuga ko cyagezweho ko abanyarwanda bose baribazaga bakavuga bati ari hehe ari hehe ubwo rero twe ku rwacu ruhande ntabwo mu by'ukuri ndi umuhanga mu kugenzura amashusho niyo mpamvu njye ku rwanjye ruhande navuga nti ibyo ari byo byose ejo yaragaragaye ariko nanone nkaba ntatera amabuye ba bandi bakomeza kuvuga batari ku iyi video nayo tuyifiteho ikibazo ubwo ni ukuvuga ngo abashaka gukomeza kuba bashidikanya barashidikanya ariko muri makeya twe twari twabwiye itangazamakuru ry'u Rwanda twari twatanze message tuvuga tuti ibyo ari byo byose Perezida Kagame niba twumva naze avuguruze ibyo padiri yavuze ubwo rero muri makeya kubera yuko twe tutarabahanga mu by'amashusho reka tube tuvuze yuko icyifuzo cyacu cyashyizwe mu bikorwa hanyuma rero nyuma y'icyo kiganiro n'ubundi twifuje kumenya icyo padiri Nahimana Thomas abivugaho nyuma yuko abonye iyo video nyine Perezida Kagame avugana n'abanyamakuru ba Arabie ariko twagerageje nimero ya telefone inshuro zitari nkeya ariko ibura uyifata birashoboka yuko yarahuze cyane tukaba dukomeza kumushakisha kugira ngo twumve mu by'ukuri icyo abitekerezaho inshuti muduteze amatwi rero muri kino kiganiro nkuko twabibabwiye tugiye kuganira ku
ku magambo cyangwa se ku buhamya bwagiye butangwa. Mu kiganiro twabagejeje ubushize tuvuga kuri senateri Makuza Anastase, twabaye mu byukuri nk'abanenga imyitwarire ye, tuvuga ko ari umuntu wabaye mu Rwanda nyuma ya 94 afite uburenganzira bwo kuvuga icyo ashaka. Nuvuga ngo ubwoba yari afite mu ntambara bw'interahamwe n'abandi bicanyi bafatanyije nazo kwica abanyarwanda, mu byukuri izo nterahamwe zari zahunze Makuza nta bwoba yari afite. Kuba rero Paul Rusesabagina yarafashwe nk'intwari, filime yikerekanwa mu gihugu abantu bakayireba manywa nijoro, ntagira icyo avuga, uyu munsi akaba aribwo avuga ati si intwari ntiyaturokoye, ntiyaduhaga ibyo kurya bihagije, ibyo twe twarabinenze turavuga ngo kuki cya gihe mukibona leta imushyigikiye mwacecetse, uyu munsi mwabona yashwanye nayo afitanye nayo ibibazo mugahitamo kuvuga. Ibyo rero nibyo n'ubundi tugira ngo tugarukeho muri icyo kiganiro twari twavuzeho ku mubyeyi bita Odette Nyiramirimo. Ni umubyeyi mukuru ukuze kandi wabaye mu Rwanda, uzi neza uko abantu abanyarwanda bari babanye, uzi neza uburyo ubwicanyi bwo mu Rwanda bwabaye, uzi neza uko abantu bamwe barokotse barokowe na bagenzi babo, uzi neza ko hari n'abandi bishwe na bagenzi babo. Ibyo byose uyu mubyeyi arabizi, akaba rero ari umwe mu bantu babanye na Paul Rusesabagina muri Mirkorine. Nk'uko mu by'ukuri uyu mubyeyi abyivugira, turabumvisha amajwi ye. Paul Rusesabagina niwe wamurokoye we n'umuryango we, murabyiyumvira mu majwi avuga ati niwe wohereje abasirikare kuza kudutwara tuvanye mu rugo nge n'umuryango wanjye, umugabo n'abana, ndetse hari abana bo muri famiye nabo bari bihishe bahigwa. Paul Rusesabagina yemera gutanga amafaranga ye kugira ngo abo bana baze, ariko abana barabyanze ku bushake bwabo bakeka ko wenda ari abashaka kubica, nyuma baza kwizana muri Mikorine. Akavuga ati hari n'undi muntu umwe Paul Rusesabagina yavuze ngo wari uri muri plafond, hanyuma Paul akoreshwa uko ashoboye kugira ngo amuzane. Reka ne kumuvugira byose, wenda tugende tuganira dukurikije amagambo ye. Ntabwo turi tubwumve video yose, ariko turagerageza kugenda dufata amagambo y'ingenzi dushaka kuganiraho. Ntabwo byikeze biba, nawe ntiyari gusohoka no muri Mirkorine. Yari afite ubwoba, yari mu ishyaka rya MDR cya gice cya batwagira mu ngo, mbese nibagiwe n'uko bakitaga icyo ngicyo cy'amajyogi, ngira ngo nshuti muteze amatwi, ahangaha murahumva uyu mubyeyi Odette Nyiramirimo aravuga ati Paul Rusesabagina ntago ari ibyo, ntabwo ari we warokoye abantu muri Mirkorine, ati kuko nawe yari afite ubwoba ko nawe ashobora kwicwa, nawe yari yihishe. Ibi rero bikerekana rwa rwango twavuze muri video ya mbere, urwango rwa Bernard Makuza wavugaga ngo ahubwo bari kumwe na Rusesabagina bafite ubwoba ko arimo kubagambanira kubicisha, ngo ndetse hari n'umusirikare wababwiye ngo ntibabwire uwo muntu, ntibabwire Rusesabagina ngo amazina yabo, ngo kuko ngo ashobora kubagambanira ngo akabicisha. Ariko nk'uko mubyumva uyu mubyeyi uvuga ko yabanaga na Paul Rusesabagina mu cyumba kimwe, waravuga ati nawe yari afite ubwoba ndetse yihishe. Bishatse kuvuga ngo urwango Bernard Makuza afitiye Paul Rusesabagina rwo kumushinja ko yari ari muri Mirkorine nk'ubagambanira, mu by'ukuri nta shingiro rufite. Reka dukomeze twumve ikiganiro. Twebwe ku giti cyacu nk'umuryango wa Gasasira nanjye, Rusesabagina niwe wahamagaye abasirikari baje kudukura iwacu i Nyamirambo aho twari dutuye, niwe wabadushakiye. Yari asanzwe ari inshuti yacu, turi inshuti, dutumirana dusangira, yewe no kuri Pasika twari twiriwe. Aho ngaho murahumvishe aravuga ati twebwe rero ku giti cyacu Paul Rusesabagina niwe waturokoye, niwe wohereje abasirikare kuza kuturokora atuvana mu rugo, ndetse ati no kuri Pasika twari twasangiye nk'abantu b'inshuti. Aha ndashimira Paul Rusesabagina kuba yarasohoje inshingano za gicuti, kuko kuba inshuti n'umuntu nuko ugomba kugaragariza bwa bushuti mu bikorwa, ntabwo ari mu magambo. Nuvuga ngo Paul Rusesabagina amaze kugera muri Mirkorine yahise yibuka ko hari inshuti ze zishobora kwicwa, zirimo Dr. Gasasira ndetse na Dr. Nyiramirimo Odette n'umuryango wabo. Aravuga ati
reka ndebe ukuntu nakoresha ijambo mfite inshuti mfite z'abasirikare bagende banzanire inshuti zanjye. Paul Rusesabagina nubwo tutabasha kukubona cyangwa tutureba ariko coup de chapeau kuko wazirikanye wagize umutima wa kimuntu uravuga uti inshuti zanjye urabibuka. Reka dukomeze twumve madame Nyiramirimo. Rusesabagina kuvuga ngo abantu 1,000,000 gahe niwe wabakijije nawe ntabwo mu byukuri yari kwikiza ahubwo hari minwari noneho n'amahanga yose yari yarangije kumenya ko muri mirikori hari abantu. Banyarwanda, Banyarwanda kazi inshuti muteze amatwi, murumva neza ibyo umubyeyi yavuga. Aravuga ati Paul Rusesabagina kuvuga ko ari we warokoye abantu 1,200,000. Ati no gukabya, ati nta mbaraga yarafite. Ibyo ngibyo mu kiganiro cya mbere twarabivuze, turavuga tuti mu byukuri ntabwo tuzi ubushobozi Paul Rusesabagina yarafite bwo kuba yarokora abantu 1,200,000. Ariko nanone birashoboka kuko nk'umuntu wari usanzwe akomeye azwi, birashoboka ko ashobora gukoresha iryo jwi rye ku bushuti afitanye n'umusirikare runaka ukomeye, ku bushuti afitanye n'abapolitisi runaka bakomeye, akavuga ati mumfashe ducunge byibuze umutekano w'abantu bari hano. Ntago bigombera kuba afite batayo y'abasirikare cyangwa bataye ebyiri. Icyo bisaba nuko none se ntabwo umusirikare umukomeye koloneli cyangwa majoro ntashobora kuza akavuga ati ntanze itegeko iki kintu cyongeye gukorwa. Byarashobokaga ko umusirikare ukomeye amaze kuganira na Paul Rusesabagina cyangwa umunyepolitiki ukomeye amaze kuganira na Paul Rusesabagina yashoboraga kuza agatanga amabwiriza ku basirikare bari baraho akavuga ati ntihagire interahamwe cyangwa undi mwicanyi winjira muri Mirikorine. None se ubwo abo bantu biramutse byagenze gutyo, Paul Rusesabagina ntabwo nta ruhare yaba yagize kugira ngo abo bantu 1,200,000 barokoke, cyane cyane ko niyo ataba yari inshuti yabo bantu 1,200,000 bose bari barimo. Ariko yari abizi neza ko aho interahamwe zinjiraga zicaga abantu hafi ya bose zisanzemo. Yaravugaga rero ati baramutse binjiye hano n'inshuti zanjye n'umuryango wabigenderamo, akaba yarashoboraga rero gusaba ati nyabuneka muturindire umutekano hano. Uko byagenda kose harimo igikorwa cya Paul Rusesabagina. Ikintu rero nshaka mu byukuri kunengaho uyu mubyeyi, uyu mubyeyi aratinyuka vraiment, aratinyuka akanavuga ngo minwari yari hari, minwari yari ni fantome cyangwa se cyabaringa oni yari yahateruye, yateruye iraza igitereka mu Rwanda kugira ngo abanyarwanda bibeshye yuko bacungiwe umutekano. Iyi minwari uyu mumama avuga abantu bararimbutse barashira minwari yuzuye ahantu hose, za eto Kicukiro abatutsi bari barimo barahashiriye minwari hari, za Kimihurura abatutsi bari bahari barahashiriye minwari hari, ahantu hose minwari yari ihari. Interahamwe zirirwaga zitega abantu mu nzira zikabica minwari ihari, ntigeze ivuga iti zibariyeri niziveho. Iyi minwari yicishije abanyarwanda bayifitiye icyizere, iyi minwari yicishije abanyarwanda kugeza na nyuma y'ubutegetsi bwari buriho buvuyeho. Iyi minwari yari iri ikibeho aho impunzi z'abahutu zarimburiwe, minwari yari ihari. Iyi minwari yagendanye n'impunzi bajyana muri Kongo zigenda ziraswa umugenda, igihe impunzi z'abanyarwanda zaraswaga mu nkambi minwari yari yaraziherekeje n'abasirikare b'Abafaransa bari bahari. Iki fantome UN yateruye iraza igishinga mu Rwanda. Uyu mubyeyi kugira ngo yerekane ko ntacyo Rusesabagina yakoze aratinyuka akavuga ngo minwari yari ihari. Minwari koko ubu umuntu uzi imyitwarire ya minwari mu Rwanda yatinyuka akavuga ngo minwari ha ngo hari uruhare na rutoya yagize ngo irokora abantu, hari uruhare na rutoya yagize ngo irokora abantu. Dore kuba minwari yaratwaye twagira mu ngugu sika mugeza ku nkotanyi, kubera kuba minwari yaragaragaye mu gikorwa cyo kwimura abantu bari bari kuri Mirikorine ibajyana mu nkotanyi. Mu byukuri bivuze ko minwari yakoze ikintu ku buryo yavuga ngo barokowe na minwari. None se muri Saint Paul abantu biciwemo minwari yari iyobewe ko barimo, kuki itagiye kubatabara? Umuntu w'umubyeyi kugira gusangwa kunde yumvikanishe ko nta gaciro Rusesabagina afite ngo minwari yari ihari, warukwiriye kugira isoni. Wa mubyeyi we warukwiriye kugira isoni kuko uyu muntu urimuvuga ukamwifuriza ibibi, umenye ko we
igihe wari uri mu makuba, igihe wari uri mu kaga, yazirikanye ko mwari inshuti ze, imiryango yanyu yari inshuti. Aravuga ati inshuti zanjye kwa Dr. Gasasira reka mbarwaneho. Yemera gutanga amafaranga kugira ngo akize abana bo mu muryango. Wavuze ko hari n'undi muntu yakuje muri plafo aramuzana mugeza muri mikorine. Bivuze ko hari n'abandi utamenye kuko ntabwo rusesa bagina icyo yakoraga cyose yagombaga kukubwira. Ariko kubera yuko gusuba uyu munsi afitanye ikibazo na leta. Uravuga uti nabambwe nabambwe. Ariko we muri cyagi yibutse ko ukwiriye ubutabazi. Je nakunze kubivuga ntago mbica ku ruhande. Rusesa bagina yabaye muri MRCD ifatanyije na FLN. Kandi habayeho ibitero biravugwa ndetse ngira ngo namajwi ye yakumvikana. Nge sintekereza ko wa mubyeyi wari wowe wakagombye kuba uvuga Rusesa bagina kuri bino bintu. Wakagombye gutegereza ubutabera bukazamuburanisha Paul Rusesa bagina kisobanura. Ariko wowe nkurikije ikintu Rusesa bagina yakoze simbona ko ari urwo wakagombye kumucira. Kuko biragaragara yuko iyaba cyagihe Rusesa bagina ariwe wahigwaga cyane kukurusha. Biragaragara ko wowe iyaba ariwe wari uri muri Mirikorine utari kumutabara. Iki ni ikimenyetso cy'uko utari kumutabara rwose. Kuko kugeza aka kanyerega Rusesa bagina aracyari umwere. Nubwo ibya MRCD na FLN bizwi byumvikanye ku maradiyo, ariko kugeza aka kanya Rusesa bagina aracyari umwere kuko ntarajya mu rubanza. Itegeko nshinga ry'u Rwanda rivuga ko umuntu wese utari wakatirwa n'urukiko ngo urukiko rumuhamye icyaha aba ari umwere. Kugeza aka kanya Paul Rusesa bagina ni umwere. Naho ibyo kuvuga ngo minwari yari hari ngo minwari ngo niyo yabacungiye umutekano, ibyo ni zero. Minwari nta muntu yacungiye umutekano. Minwari usibye n'abanyarwanda bapfuye n'abasirikare bari bari muri minwari baguye mu Rwanda, oni yakagombye kuba ari ibibazwa. Ababishe bagomba kubihanirwa, ariko na oni yagombye kubibazwa. Kubera yuko ntago wafata abasirikare ukabohereza mu gihugu kirimo intambara nkiriya, warangiza ukababwira ngo nta burenganzira bafite bwo kwirwanaho. None se urumva oni yabujije abasirikare bayo kwirwanaho, ariyo yari kurwana ku Banyarwanda, ku buryo utinye uvuga ngo minwari niyo yarokoye Abanyarwanda. Tujye tugerageza gushyira mu gaciro. Ariko none reka tunavuge tuti wenda si umwere kubera ko hari ibintu byagiye byumvikana. Ariko nabyo turaza kubigarukaho, kuko nge si uburyo abantu bamwe na bamwe bakoreshwa na politiki iriho muri kino gihe bafatamo Paul Rusesa bagina. Nge si ko mufata kubera ko Paul Rusesa bagina nge ndamufata nka Rwigema. Niba yaragize uruhare mu kugaba ibitero ku butaka bw'u Rwanda ejo bundi twumvishe, nge namufata nka Rwigema. Wenda wakwibaza ngo kuki umufata nka Rwigema? Rwigema ajya kugaba ibitero ayobora inkotanyi kugaba ibitero mu Rwanda. Mu Rwanda hari hari Abatutsi, kandi muri icyo gihe mu by'ukuri imbere y'inkotanyi zitera usibye ko hari ibyo bari bakandamijwemo, ariko nta bwicanyi bwari buriho icyo gihe bwo kuvuga ngo bari kubica. Ariko kubera ko yavugaga ati nta jambo bafite, wenda gize gutya gasimbukira mu mwanya runaka ababaye nk'utoyi, yumvisha agize ishyaka aravuga ati no reka tugende turwane duharanire ko tugira ijambo rifatika mu gihugu cyacu. Arazaga ibitero. Paul Rusesa bagina rero nawe niko mufata, kubera ko Paul Rusesa bagina nabandi banyarwanda mwese turabizi mu Rwanda, nubwo politike nyine igomeza kugaragaza ngo nta moko hari, ariko amoko arahari. Kandi turabizi neza ko umuhutu usimbukiye ku mwanya w'ubuyobozi ababaye nk'utoye. Turabizi ko umuhutu ucuruje bikagenda abafite umuntu ukomeye ari gukorana nawe, nk'uko mbere y'intambara byari bimeze. Burya benshi mu Batutsi nabo bari abacuruza benshi babaga bafite nk'abasirikare bakorana, babaga bafite abanyepolitike bo hejuru bakorana. Ni nako n'uyu munsi bimeze. Ntabwo ushobora gucuruza ngo biguhire FPR itaguhaye tru. Mu giturage hanze ku gasozi ntabwo abantu b'ubwoko bw'Abahutu bisanzuye nk'uko Abatutsi bisanzuye. Ni nako byari bimeze na mbere ya 1994. Abatutsi ntabwo bari bisanzuye nk'uko Abahutu bari bisanzuye. Ibyo rero nibyo Paul Rusesa bagina nawe yarebye bituma hari ayoboka politike yo kuba yavuga ati turwanye buriya butegetsi. Nge nuko mbifata. Ubifata ukundi unyumva nabi abifata uko ashatse, ariko nge ndi uvere cyane ku kibazo cy'Abanyarwanda. Iyo hategetse Abahutu ntabwo baba bashaka ko Abatutsi bavuga ko barengana. Iyo hategetse Abatutsi ntabwo baba bashaka ko Abahutu bavuga ko barengana. Ariko nuko bimeze, cya kintu kimeze nk'ubwoba cyo kwirinda kuvuga iryo utekereza, cya kintu cyo kumva ko ugomba guhabwa serivisi wenda werekanye ko hari Umuhutu muri inshuti, cya kintu cyo kujya gucuruza ugombye guprotejwa n'Umuhutu,
cyari kiriho mbere ya 94 nako n'uyu munsi kimeze ubu muhutu ushaka kujya gusaba service ikomeye agomba kugira umuntu w'umututsi yitwaza yerekana ko bari inshuti umuhutu ugiye mu mwanya w'ubutegetsi byitwa ko ari nk'igitangaza ndetse bigashyirwa ku maradiyo kwerekanwa ko nabo bari mu butegetsi icyo kintu kipfunwe rero kiba kirimo leta ziba zidashaka kugaragaza nicyo gitera abantu kurwanya ubutegetsi nge nuko Paul Rusesa wagi namufashe ariko siwe shaka ko tuvugaho muri kino kiganiro shaka ko tuvuga kuri uyu mubyeyi nta nubwo shaka ko tuvuga ko yitwaye muri ibyo bintu bya MRC na FRN shaka kwivugira gusa nk'inshuti ya dokteri Nyiramirimo n'uburyo mbona dokteri Nyiramirimo yakagombye kwitwara mu kibazo cye kuvuga rero ngo yakijije abandi byo twe yenda twabivuga kuko ari twe yadukuje iwacu rwose yadushakiye abo baje kudutwara ariko se muri hoteli wenda ababaga bahaje nabo yabaga yatumiye wenda cyangwa se yagiye kubwira cyangwa hari ubuhungiro oya abantu barabyibwirizaga bakahungira kereka bamwe hari nk'umwe nzi yatubwiye ati kanaka twamenye ko ari muri plafu ati turimo kujya inama n'abajandarume ati ukuntu bajya kumuzana nyuma za kutubwira ati hari n'umwe Paul Rusesa bagena babwiye ko ari muri plafu ati turimo kujya inama n'abajandarume uburyo twajya kumuzana ibyo bya bindi natangiye mvuga nti birashoboka ko Paul Rusesa bagina ashobora kuba yarafite nk'umuntu w'inshuti y'umusirikare ukomeye akamufasha kurinda aba bantu bari muri Milcoline kuko urumva ko uyu mubyeyi arivugira ati Paul Rusesa bagina yavuze ko turimo kujya inama n'abajandarume n'ukuvuga ko hari abajandarume bari ku ruhande rwe badashyigikiye ko abantu bapfa ariko byumvikane neza ko Paul Rusesa bagina yarabifitemo uruhare mu kurinda aba bantu kandi byarashobokaga umuntu yashoboraga kuba atari umwicanyi ariko akaba afite inshuti y'umusirikare cyangwa umujandarume tumwira ati wa muntu yaje tujya no kumusuhuza kuko yarahoroteye muri plafu yari yahageze uwo niwe nibuka neza yatubwiye hari n'abana ariko twagerageje twadufatanyije nawe yatanze n'amafaranga icyo gihembwa abo bana bajye kubazana abana mbere nyina wabo ariko abana ubwabo baratinya bagira ngo abaje kubazana ahubwo baje kubica ntibasohotse aho bari aho bari bihishe baravuze bati nta nubwo bigeze bagera hasi ho bari baje kuhagera ahangaha murabyiyumvira nyine yaravuga ati wa muntu umwe yavugaga yari ari muri plafond yaje kuza nyine bamuzanye Paul Rusesa bagina atubwira ko umuntu yaje hanyuma ndetse haba hari n'abana bo mu muryango uyu mubyeyi avuga ko ari abana bo mu muryango we Paul Rusesa bagina yemeye gutanga amafaranga yo kugira ngo bajye kubazana ariko abana barabyanga bagira ubwoba baravuga bati none abo bantu baba bari abashaka kujya kutwica nyuma rero ngo abo bana baje kwizana kuri Milcoline ariko Paul Rusesa bagina yagize uruhare mu kurokora umuryango wa Dr. Gasasira abiwe mu rugo agerageza kurokora abo mu muryango we batari baraho hafi atanze n'amafaranga ye hanyuma hari n'undi muntu uyu mubyeyi yavuga ariko ngo icyo nashatse kuvuga ahangaha nubwo uyu mubyeyi yari muri Milcoline ariko birumvikana ko Rusesa bagina yari afite umwete n'ubushake byo gushaka kurokora abantu sinzi rero niba umuntu wese Paul Rusesa bagina yabaga yarokoye cyangwa se yaba yaragize mu ruhare rwo kurokora byari ngombwa ngo aze abibwira uyu mubyeyi ariko icyo nge nemera kugeza aka kanya nemera mu mutima wanjye nuko Paul Rusesa bagina aho yari ari muri Milcoline yari afite umutima wo kurokora abantu bitandukanye na bya bindi makuza yagiye kuvuga ngo twabaga dufite ubworo ko nawe yatugambanira ariko uyu mubyeyi aravuga ati yari inshuti yacu kandi twabanaga mu cyumba ariko nawe yabaga afite ubwoba nawe yabaga yihishahisha Paul Rusesa bagina rero nibyo navuze ni rwose ge coup de chapeau wabaye intwari kuko burya ari nabyo mvuga ko abantu benshi bakunda kurebera no guceceka ndashaka kuvuga ngo abantu benshi iyo baza kugira umutima nk'uyu wa Paul Rusesa bagina yari afite muri icyo gihe ntabwo hari gupfa abantu bangana n'abapfuye cyumba twabaga mu cyumba twebwe rwose yatwitayeho nk'abantu b'inshuti ze ndetse hari n'abandi b'inshuti zacu badusanze nabo baza muri icyo cyumba cye ariko abantu barijwarizaga
y'abantu barishwarizaga muri rusange kwirwariza ubwo no kuvuga ngo bashakaga bishakiraga uburyo bwo kubaho baka hakaba batuma uturyo hakaba hari abantu banasohoka harimo umugabo witwa Victory rwose twese yatuzaniye umugati sinakubwira aho yewe ahubwo iyo migati banzara nayo kuyicyanguka yarafite ahangaha nkuko uyu mubyeyi abivuga aravuga ati twebwe nk'abantu babanaga mu cyumba kandi bari inshuti ze yatwitagaho ndetse hari nabandi bantu baje kuza nyuma baza kwa muri icyo cyumba nabo yabitayeho ariko ngiye nkavugane Paul Rusesabagina abaye hari abantu yitayeho akabashakira ibyo kurya ni ukuvuga yuko nibwo bushobozi yari afite kuko ntekereza ko Paul Rusesabagina nta kigega cy'ibiryo yari afite hariye nuvuga ngo kwaba kwari ukujya kubishaka cyangwa se abasha gutuma abo bajandarume bavuzwe nyine muri iyi video bakajya kubimushakira biragoye ko umuntu umwe yabasha kubona ubushobozi bwatunga abantu 200,000 niba rero hari abagiye birwariza ni byiza niba hari abari bafite amafaranga bakirwariza bagashaka ibyo kurya ni byiza ariko ntabwo ari icyaha cya Rusesabagina Rusesabagina hari ikigega yari afite cyo gutungisha abantu 200,000 rwose aba nk'abanyarwanda tujye tugerageza gushyira mu gaciro twumve ikibazo uko giteye tunenge umuntu ibibi yakoze ariko niba hari n'ibyiza yakoze nabyo twe kubyirengagiza kwagiye no kuganira nabo naho bayikiniye rwose muri South Africa na Rusesabagina turi kumwe n'umugore ukorewe nanjye n'umugabo wanjye turi kumwe twagiyeyo ariko bo twarabibabwiraga bati turabizi ko atari uko byagenze batahubwo nyuma y'iyi filimi noneho tuzasohora documentaire nangaha murabyumva uko avuga ati rwose na filimi itari yasohoka ati twajyanye n'umugabo wanjye na Rusesabagina n'umugore we muri Afrika y'Epfo rwose tujya kureba uko birimo bikorwa nibyo bya bindi nababwiye mu kiganiro cya mbere mbabwira nti nge ndabizi neza ko uyu muryango wa Dr. Gasasira na Dr. Odette Nyiramirimo bari inshuti za Rusesabagina nyuma ya 94 rwose bari inshuti kandi nabo banamwemeraga nk'intwari muri kiriya gihe kiriya filime nge ndabyibuka nababwiye ko entreprise nakoreraga twese abakozi twavurwaga n'ivuriro rya Dr. Gasasira ryo yitwaga Le Bon Samaritain sinzi niba ariko ricyitwa ariko niho twavurirwaga nuvuga ngo n'abantu nzi neza ko bari inshuti za Rusesabagina ntekereza rero ko ku ruhande rwa Rusesabagina navuga ngo yabereye uyu muryango umusamaritani mwiza kuko mu gihe bari bari mu makuba mu gihe bari bari mu bwoba mu gihe bari bari mu gahinda Paul Rusesabagina yababereye umusamaritani mwiza arabarokora kugera bageze muri Miricoline n'umuryango wabo ndetse abafasha mu ngeri zitandukanye aha nanone ngongera nkavuga nti rwose kuri iki kintu cyo kurokora abantu Paul Rusesabagina kude chapeau ndayiguha rwose kandi si Paul Rusesabagina n'undi muntu wese wagize uruhare mu kurokora abantu wabuzwi wabutazwi kude chapeau kuko muri kiriya gihe abantu benshi bari babaye inyamaswa badashaka kwegerana nabo bari inshuti ahari ngo hatagira umenya ko baziranye ariko Paul Rusesabagina umusamaritani mwiza yazirikanye umuryango wa Dr. Gasasira ndetse n'abandi bantu mwagiye mwumva uyu mubyeyi yivugira yewe sinumvaga hari ikibazo kuko twari dukeneye ko genocide imenyekana abantu bakamenya ko genocide yabaye ko abantu bishwe bakicwa urubozo bakicwa nabi kuko wabonaga abantu buriya abantu bamenye genocide kubera iriya filime bateri Rwanda abenshi navuga nk'abanyamerika bose uwo muhuye ati mbese n'ahandi habaye genocide ntabwo bari bayizi iriya filime itarasohoka iriya filime yakoze ikintu gikomeye noneho abagizwe intwari abantu bose batangira kumuha amashyi yawageze hose atangira rero kumva yuko ndetse hari abamubwiye bati ahangaha nk'uko mubyumva uyu mubyeyi aragira ati iriya filime akazi keza yakoze nuko yatumye abanyamahanga bamenya ko mu Rwanda habaye genocide akabyemera ko ari akazi keza iriya filime Paul Rusesabagina yakoze donc iriya filime yatumye amahanga
abona ko mu Rwanda habaye genocide. Icyo gihe mubibwe ko leta yari irimo kurwana n'ukuntu iyo genocide yakwemerwa ku rwego mpuzamahanga. Ndetse ahangaha reka tunabigarukeho nabyo kuko byose nibibera mu muryango nyarwanda. Hari abantu benshi mu bwoko bwaho tubajya bagira gutya bakavuga bati Paul Rusesabagina nagende yaratugambaniye kiriya gifilime yakinnye cyadukozeho. Ariko reka mbabwire, baba batutsi bavuga bati iyi filime yadufashije kumenyekanisha genocide, yaba bahutu bavuga bati Rusesabagina yaratugambaniye kuba yakinnye iriya filime, Paul Rusesabagina yakinnye ibintu yabonye byabaye mu Rwanda, byaba byaragize ingaruka mbi cyangwa nziza ku bwoko runaka, ntabwo Rusesabagina wamurenganya kuba yarakinnye iriya filime. Ariko urumva ko uyu mubyeyi wanavuga ati twe byanadufashije kumenyekanisha genocide, ese icyo cyo nubwo genocide atari ikintu cyiza kubera ko cyahitanye abanyarwanda batagira ingano, icyo cyo byonyine kuba yaratumye iyo genocide inamenyekana cyo murakizirikana? Ubu uzakizirikana wa mubyeyi we Odette Nyiramirimo. Reka dukomeze. Ariko ibintu rwose yagiye atangaza ari muri za university, hari naho rwose twatelefonaga cyangwa tukandikira n'abasenateri bashakaga kumwakira tuti rwose uwo muntu arabeshya, ntabwo ariko byagenze, iriya filime ni fiction, ariko nyine bakumva ahubwo ari twe turimo hari tubeshya kuko ibyacu nabonaga ari byo badahaye agaciro, bagaha agaciro Rusesabagina ubabeshya ufite akarimi kazi kubisobanura. Ahangaha aragira ati bagiye banga kumva ibyo tubabwira, nuvuga ngo bagiye bandikira amahanga bayabwira ko atagomba kwemera iyo filime, amahanga akangaga ha Rusesabagina umwanya akavuga ati bagiye banga kumva ijwi ryacu twebwe tubabwira, ahubwo bakumva Rusesabagina ufite akarimi keza ko kubisobanura. Ariko ndagira ngo uyu mubyeyi musabe najya avuga ati uyu mugabo ufite akarimi keza ko kujya gusobanura ibinyoma, kuko urumva ko ari nkako ashaka kubivuga, ajya navuga ati umunsi runaka yagize akarimi keza katumye abajandarume kuza kundokora nge n'umuryango wanjye, nge nicyo nifuza ku muryango nyarwanda. Ntabwo ndimo kubibwira uyu mubyeyi gusa, ndi kubibwira umunyarwanda wese, n'uyu ubumburira umunwa wawe cyangwa ukasohora ururimi rwawe kugira ngo uvuge ku muntu ikibi gusa, ujye ubanza urukarage mu kanwa unatekereza icyiza yagukoreye. Aragira ati amahanga yanze kutwumva, yumva karimi keza ka Rusesabagina k'ibyo yababwiraga kubera ko afite akarimi karyoshya. Ariko ka karimi karyoshya ni nako katumye baba jandarume baza kugufata iwawe mu rugo n'umuryango wawe ndetse n'abandi bantu bagiye barokokera hariya. Nanjye natanzemo timwanyaje mvuga ukuntu twavanywe i Nyamirambo n'abo basirikari bashatswe na Paul Rusesabagina, ko twageze muri Miricorine tukabana mu cyumba na ba Paul Rusesabagina, ukuntu twaje kuzakivamo batuguranye interahamwe. Uvuga ko abo mwajyanywe mu birindiro bya FPR hahitaga musimburwa n'interahamwe zikajya muri Miricorine, zikaoya zikajya muri zone ya guverinoma zikajya igitarama zigakomeza. Shuti muteze amatwi, ahangaha rero ndagira ngo tuganire ku kibazo nyamukuru gikomereye u Rwanda rwacu, ari nacyo hano ku rubuga biza tubireba duhora tubabwira. Tukababwira ngo he kugira umuntu ujijisha abanyarwanda ngo ababwire ko nta moko ari mu Rwanda, ngo ababwire yuko nta busumbane buri mu Rwanda, kuko iki ngiki ni ikibazo gikomeye. Uyu mubyeyi ni umuntu ukomeye cyane muri politiki y'u Rwanda, yabaye ministre, abadepite mu nteko ishinga amategeko ya East African Community, aba umusenateri. Ariko ndagira ngo twumve iyi mvugo ikoreshejwe hano, aravuga ati twe twavuye muri Miricorine, urumva turagenda batuvana kuri Miricorine batujyana muri zone y'inkotanyi tuguranywe interahamwe. Banyarwandakazi ngo tuguranywe interahamwe, abantu twese twari turi mu gihugu turabizi inkotanyi iyo zafataga ahantu ijambo rya mbere bakoraga muri za nama bakoreshaga abantu
kwari ijambo rya mbere ryavugwaga kwari kubwira abantu ngo nimutubwire nimutwereke intera hamwe zirimo hano intera hamwe zabaga zirimo zizwi iy'abantu bazivugaga zanicwaga ku manywa y'ihangu rwose hanyuma ibi y'abaturage b'abasivile bashimutwaga batari intera hamwe byakorwaga ku migoroba abasirikare bakajya baza nijoro bagatwara umwe umwe bagatwara umwe umwe ariko intera hamwe ntibyagomberaga kuyifata nijoro bahitaga bayicira aho ngaho ibyo ni ibintu bizwi nta ntera hamwe rero inkotanyi zari zibitse muri iriya zone ya Faisal na Stade Amahoro ko abafatwaga nk'intera hamwe bahitaga bicwa ahubwo abaturage badafite ikibazo inkotanyi zabaga zifite aho ngaho nibo babaga nyine baraho bategereje ko intambara izarangira bagasubira mu byabo ni nabo rero baje kuguranwa abantu bari hariya kuri Mikorine na abaturage bo mu bwoko bw'abahutu bari barafashitiwe muri zone y'inkotanyi mu gice cya Faisal na Stade Amahoro ntabwo ari intera hamwe ariko muri yumvira ko uyu mubyeyi atinyuka akavuga ati twaguranwa intera hamwe iki ni ikibazo gikomeye mu byukuri mu muryango nyarwanda kuko usibye abashaka kubipfundikira no kubihisha abantu benshi bavuye hanze ntabwo mvuze ngo ni bose ariko abantu benshi bavuye hanze abantu benshi bacitse ku icumu ntabwo ari bose kuko harimo abantu b'inyangamugayo bavuga bati abantu bose ntabwo bari ntaramwe abantu bose ntabwo barabicanye ariko abenshi muri bo bafata umuhutu wese wari uri mu Rwanda ko ari intera hamwe kuko urumva umuntu wabaye ministre député sénateri umuntu w'umuganga utinyuka kuvuga ngo abaturage baguranwe nabo ngo abaguranwa bari muri Mikorine ngo bari intera hamwe ngo twaguranwe intera hamwe iki rero ni ikibazo gikomeye cyane kandi gikomereye umuryango nyarwanda igihe cyose iyi leta iriho itari yasobanurira abanyarwanda itandukaniro ry'intera hamwe n'umuhutu iki kibazo kizakomeza kibingora abahizi mu muryango nyarwanda igihe cyose nongere mbisubiremo neza abahutu batwumva babyumve abatutsi batwumva babyumva abatwa batwumva babyumve abanyamahanga bazabasha kubyumva babyumve igihe cyose iyi leta iyobowe na RPF itari yatandukanya intera hamwe zabicanye n'umuhutu kizakomeza kuba ikibazo mu muryango nyarwanda ni nayo mpamvu ibingibi nabyo bituma ibintu bikomeza kuba mu rubyiruko ugasanga kuri za social media niba umuntu atanze igitekerezo cye nk'uko abyumva ugahita usanga umuntu aturutse hariya atangiye kumwita intera hamwe umuntu agaturuka hariya agatangira kumwita iki umwicanyi kuko gusa abaketse ko ari umuhutu nuvuga ngo kuri bo mu bitekerezo byabo umuntu wese witwa umuhutu ni intera hamwe umuntu wese witwa umuhutu ni umwicanyi iki rero ni ikibazo kigomba gukemurwa n'ubutegetsi kuko ubu butegetsi burabizi neza ko ubutegetsi bavanyeho hari igihe kigeze kubaho bafata umuntu wese witwa umututsi bamwita ikitso cy'inkotanyi kandi abenshi babirenganiyemo kandi bibiri mu byo barwanyije bavuga bati ntidushaka umuntu ufata umuntu ngo amwitirire icyaha atakoze abatutsi benshi barafashwe bitwa ibyitso by'inkotanyi naho ngaho uyu mubyeyi avuga bari bihishe muri Mikorine bari bahari kubera ko ubutegetsi bwari buriho bwari bwara bahinduye ibyitso by'inkotanyi ariko we aratinyuka akavuga ati batuguranye intera hamwe kandi arabizi mu byukuri ko nta ntera hamwe babaguranye abaturage mu bwoko bw'abahutu bari barafatiwe muri zone y'inkotanyi bashakaga kuza ku ruhande rwa leta ibi rero abanyarwanda nibatabihagurukira ngo babikemure bige kubivuga ku mugaraga bakomeze baceceke bizabazanira ingaruka ibi bintu byo gufata intera hamwe gufata abahutu bose ukabita intera hamwe ni umugambi mubi wo gukomeza gushaka kwangisha abantu bo mu bwoko bw'abatutsi cyane cyane urubyiruko rurimo kubyiruka muri kino gihe kurwumvisha ko umuntu wese w'umuhutu yari intera hamwe yari umwicanyi ibi rero ni ideoloji imeze neza neza nk'imwe ya CDR ni ideoloji igomba kurwanywa ariko ibi bizahagarikwa n'abanyarwanda kandi bizahagarikwa n'abahutu b'inyangamugayo n'abatutsi b'inyangamugayo umututsi w'inyangamugayo uziko abahutu bose atarabicanye uziko yarokowe n'abahutu azi yuko yatunzwe n'abahutu muri kirya gihe cy'ubwicanyi niba ari inyangamugayo yakagombye kujya ku mugaragaro akabwira umuntu nk'uyu nguyu ufata abahutu bose akabita intera hamwe ko umurongo arimo atariwe umuhutu w'inyangamugayo
turabizi nabyo biracyarimo nabyo haraba kibifite bagifata abantu ngo bwo batutse bakashyira mu gatebo kamwe bakavuga bati nabagome bose nabicanye iyo ni ideoloji mbi nubundi iba yerekeza hehe kuri genocide ibi rero ni ibintu bigomba kurwanywa ariko bisaba ubutwari hari abantu birirwa batubwira ngo ariko ibyo bintu ngo mwabiretse ngo ko bibateranya n'ubutegetsi ngo bibateranya n'abantu twe turabizi tuziko iyo tuvuga ibintu nk'ibi ubutegetsi buriho nta ubutegetsi buriho bwo burabizi ko tutarabanze ibihugu ariko ko buzi yuko ibi bintu bibushyira ku karubanda bikagaragaza politike mbi yabo bahitamo kutugaragaza nk'abanzi b'igihugu hari abatubwira rero ngo ibyo bintu mwabiretse ngo bitabateranya n'ubutegetsi ndakubwiye ngo kumagura abiri ngize icyomba nzira aya magambo mba navuze nzapfa nishimye nge nzapfa nezerewe ndamutse mpfuye nzira aya magambo mba navuze ngenza muzamenye ngo apfuye yishimye kuko nzaba narabwiye umuryango nyarwanda icyo nashaka kuwubwira aha hanze tuba hari abantu bo mu bwoko bw'abahutu nabo bafite ubutagondwa baba badashaka kutuvuga ibintu bimwe na bimwe byaranze ubutegetsi bwari buriho nabo bakatwijundika ugasanga hariho n'uwo mushobora guhura mu nzira nta gusuhuze ariko ndashaka kubabwira ngo wansuhuze utansuhuze nge ndi fieri y'ibyo mvuga ndavuga ibintu bibera mu muryango nyarwanda ko icyo gice cy'intagondwa z'abatutsi icyo gice cy'intagondwa z'abahutu ari bo baduteje aka kaga kose ndamutse ngize icyombo nzira kuvuga aya magambo nk'aya ntihazagira umuntu undirira muzamvuge muti yapfuye ari fiere y'ibyo yavugaga naho abarata ngo ubutegetsi ngo bufite imbaraga ngo bwakugirira nabi bwakugirira nabi icyo kintu n'ubugwari n'ubugwari kandi ndashaka kubabwira ngo nicyo cyateye biriya bintu byose byo muri 94 iki kintu nicyo cyateye buriya bwicanyi bwose bwabaye muri 94 95 nicyo cyateye buriya bwicanyi bwose bwabereye mu nkambi za Kongo ikintu cyo guceceka abantu bakanuma nicyo kizatuzanira ibibazo ariko nge nindamuka ngize icyombo na kwicwa n'intagondwa z'abahutu ziba zivuga ziti kubera iki uba wavuze kuri CDR kubera iki uba wavuze ku kintu kiniki nakwicwa n'inkotanyi ziba zidashaka kutugaragaza politike mbi yazo ntihazagira umunyarwanda undirira muzamenye yuko nge napfuye ndi fiere y'ibyo mvuga ariko ndanababwire ko ntazanapfa nzapfa nk'uko abandi bantu bose bapfa igihe cyanjye kigeze ariko igihe cyose nagira icyomba muzamenye ngo nta na rimwe ashobora kurogreta ibyo yavuze kubona umuntu atinyuka azi neza ko abantu baguranywe abari bari muri mirikorine bari abantu bo mu bwoko bw'abahutu bazima FPR yari ifite aho ngaho mu gice cyayo ariko akavuga ati batuguranye intera hamwe ibi mbabwira ni ikintu nzi neza kuko muri aba bantu baguranywe abantu bari bari muri mirikorine harimo umuhutu w'umunyabyumba witwa Gahigiro wari ucumbitse mu mazu y'iwacu icyo gihe we yari ari kuri Faisal nyine barabaguranye abari bari muri mikorine baragenda bajya muri zone y'inkotanyi abari bari Faisal bavayo baraza babajyana bishenyi muri Gitarama hanyuma barangije bagenda bataha bakurikije aho buri wese yagombaga gutaha uwo muntu Higiro niwe waje atubwira uko igikorwa cyakozwe kandi ni umuntu wari uzwi muri karitsiye ugwa neza utaragiraga ikibazo namba habaho muri zone y'inkotanyi yari ari nta kibazo yagizweho haba mu giturage aho yaraje iwacu muri karitsiye yari umuntu muzima uzwi ariko biratangaje kubona umuntu w'umubyeyi nk'uyu yatinyuka kuvuga ngo babaguranye intera hamwe donc ni ikibazo cya ideoloji itari nziza yo gushaka gufata abahutu bose nkaho ari intera hamwe leta rero nimenye ko ifite inshingano yo gutandukanya intera hamwe n'ubwoko bw'abahutu nongere mbabwire hatazajya hagira umuntu ugira ngo ngiye mvugira ubwoko nta muntu n'umwe ugomba kuntekereza nk'umuntu uvugira ubwoko aha sindimo kuvugira ubwoko bw'abahutu ngira ngo iyo nza kuba muri za 94 cyangwa muri za 94 nari mfite imyaka cyangwa se nsobanukiwe na politike y'icyo gihe ntekereza ko nkurikije uko umutima wanjye uteye nari kugira ubutwari n'ubundi bwo kubwira ubutegetsi bwari buriho ko ibyo bukorera abantu bo mu bwoko bw'abatutsi atari byo niba rero icyo gihe bitarabaye kubera ko nari umwana kuri politike y'u Rwanda ubwo abatarabikoze bari bagomba kubikora ni ikibazo cyabo ariko uyu munsi noneho nk'umuntu mukuru ndavuga ibiriho ndeba ariko bitanaburije ko ngaruka no kubyabanjije mbere yuko inkotanyi zifata ubutegetsi reka dukomeze iki kiganiro tugana ku musozo wakiri bite noneho ifatwa rya Paul Rusesabagina
mvaye fatwa rya Paul Rusesabagina ryaranshimishije byaranshimishije pe kuko iyi myaka yose ishize navuga nakubwira da Paul ko Rusesabagina yaduye mukiye nk'abantu bari inshutizi yaraduye umunyamakuru hangaragira ati wakiriye ute ifatwa rya Paul Rusesabagina uyu mubyeyi akagira ati njyewe ifatwa rya Paul Rusesabagina ryaranshimishije ryaranshimishije kuko Paul Rusesabagina yaraduhemukiye iyi myaka yose ishize ariko icyo yabahemukiyeho avuga nuko Paul Rusesabagina temeye kugendera mu murongo ubutegetsi buriho bwamwifuzagaho nicyavuga yamuhemukiyeho ko aravuga ati nange nari ndi mu butegetsi atubwo nange yarampemukiye ariko sinshaka gutinda cyane kuri icyo kintu cyo kuvuga ngo yarabahemukiye ahubwo ndashaka gutinda ku kintu cy'uburyo RPF inkotanyi ifata abantu ibifashe nka kuri yifashe Paul Rusesabagina nkuko yafashe Sankara uko bafatwa uko bagirirwa ibiba bibategereje uyu mubyeyi arabizi kuko abaye muri ya politiki igihe kinini kandi mbabwire ko mu byukuri ntago ndi umupoliticien ariko nanye politiki ibera muri kiriya gihugu ndayizi kuko ntago hashize igihe kinini cyane mvuye politiki ibera muri kiriya gihugu ndayizi ku buryo ibiba bitegereje abantu nka Rusesabagina nka Sankara ni ibintu nzi neza ariko uyu mubyeyi aravuga ati nge byaranshimishije nge byaranshimishije kandi mbibutse ko mu magambo ye yakomeje kwivugira ati uriya muntu yari inshuti yacu yaratuzirikanye atubera umusamaritani mwiza nk'uko ivuriro ryabo ryita araturokora ariko we ahangaha nyuma yuko azi neza ibitegereje Paul Rusesabagina aravuga ati byaranshimishije kuba yarafashwe noneho nge nkibaza ngo reka tuze turebe Dr. Odette Nyiramirimo iyaba ari we Rusesabagina hanyuma Rusesabagina akaba Odette Nyiramirimo cyangwa se umuryango wa Gasasira muri cya gihe kibi interahamwe zicaga abantu ubu koko muri uyu mutima uyu mubyeyi yavuga afite yishimiye kwifatwa rya Paul Rusesabagina ubu yari ku kuvuga ati reka nibuke inshuti yanjye Paul Rusesabagina n'umuryango ko ari cyo kibazo ngemba nibaza ntabyo kuko uvuga uti cyubahiriza amategeko nta tortira zakorerwa nta kibi kizamubaho ntago nta kibi kizamubaho wavuga uti po avuye mu buhungiro avuye muri iyo politiki avuye mu ki araje yigarukiye mu gihugu cye bikagushimisha ariko kubazi neza kuba uyu mubyeyi abazi neza ibitegereje abantu bafashwe nk'uko kwa Rusesabagina ariko akavuga ati nge byaranshimishije binyereka ko iyaba ariwe cyagihe ari yaba cyagihe ari Paul Rusesabagina wahigwaga uyu mubyeyi yadahigwa ntabwo yari kumuzirikana nge nicyo mbona nge nicyo ntekereza ariko reka dusoze iki kiganiro ngewe niganirire na Dr. Gasasira kuko wenzi ko yakomeje akazi ko kuvura abantu keretse niba narabikurikiranye nabi ariko ntago muzi muri politike cyane kandi muzi nk'umugabo kandi mu kinyarwanda baravuga ngo burya aho umugabo aguye nyaboneka mugenzi wateraho utwatsi reka ibyavuzwe na Dr. Odette Nyiramirimo mbyihorere ariko mbwire Dr. Gasasira nk'umuntu w'umugabo wibuka neza ubugome bw'interahamwe wibuka ko atashoboraga kunyura kuri za bariyeri zari ziraho yaratuye Nyamirambo kugera kuri Milikorine ngo ahanyure ahacishe umuryango we agere kuri Milikorine wibuka ko yageze muri Milikorine uyu mugabo Rusesabagina akamufasha akamufasha kubaho n'umuryango we mubwire ngo mu byukuri nubwo umugore n'umugabo baba bari hafi kuba umuntu umwe ariko wowe waba umugabo aho umugabo mugenzi wawe waguye ugateraho utwatsi kuko ubu ndimo kwibaza niba nkuko Rusesabagina yagize neza mu muryango kwa Dr. Gasasira ubu ndi kwibaza niba byibuze naho afungiwe niba umuryango wa Dr. Gasasira ashobora kuvuga bati nubwo bwose wenda yakinye politiki idahura niyo dukina reka byibuze tuzamusure kuri gereza nyaboneka byibuze we yaturokoye urupfu none twebwe reka byibuze tunamusure tumushyire n'icyayi kuri gereza cyangwa byibuze reka tugende tunamwereke yuko mu bibazo afite tumuzirikana ubwo nyine ndapfa kubivuga kubera yuko nzi ko Dr. Gasasira we atabaye muri politike cyane kandi akaba ari umugabo uzi neza ingorane z'abagabo reka mvuge nti byibuze wowe Dr. Gasasira wari uzi responsabilite
y'umuryango wawe nk'umugabo cyagihikaba yari yataye agaciro kubera ironda bwoko ryari riri mu gihugu ariko hakaboneka undi mugabo mugenzi wawe akavuga ati nubwo Dr. Gasasira nta bushobozi agifite bwo kurwana ku muryango we rekanje nkurwaneho reka ngusabe bwana Dr. Gasasira byibuze aho rusesa baginaguye uzapfe guteraho utwatsi nk'umugabo mugenzi we murakoze cyane shuti mwari muteza amatwi dusoje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi dukomeje gushimira abakunzi b'urubuga biza tubireba twongere tubibutse ko urubuga rwacu ntabwo ari urubuga rw'ishyaka rya politiki ntabwo ari urubuga rw'abantu bo mu karere runaka gatsiko k'abantu bakomoka mu karere runaka ntabwo ari urubuga rw'agatsiko k'ubwoko runaka ni urubuga rw'abanyarwanda ruvugira abanyarwanda bose bo mu moko yose bo mu turere twose nta kuvangura tubasabe rero abakunzi bacu mukomeze musangize bagenzi banyu ibiganiro byacu mukomeze kandi mutange n'ibitekerezo mutwandikire kuri email yacu mporanepo@gmail.com hanyuma kandi munakore subscribe ku batari bayikora kugira ngo dukomeze kureba ukuntu twakubaka umuryango nyarwanda murakoze cyane mugira amahoro mwari muteza amatwi ikiganiro biza tubira tugaceceka hamwe nange Jeanne Pomisene mporamusanga.